Muba mwaravukiye mu buzima bukakaye, bukanganyanganye, yewe yewe, k'imibereho ibigoranyira, ukavukira mu buzima bukaye. Ariko ni iyo ndebye imisatsi yawe nayo, nibwo buzima yagiye ipfura n'ubwo buzima. Naho nyine. Muri aha. Naho ngaho. Nanjye. Urabona hari ukuntu izuba riza, wumva noneho no kudasokoza yagutese muhebe. Uriya nkanjye ntuye n'ingofero, ukareba uruhara mba mfite, Nibwo murase. Ubuzima bwanjye. No murase, ubuzima bwari bworoshye, yari amata, yari umugati. Rero kubise n'ikintu cyo kubira. Ariko rero nanjye iyo ndebye ku ngofero yawe, buriya hari ukuntu iba intera ubwoba, hari ukuntu intera ubwoba rwose. Erega turababona abantu bose b'aborozi b'abatunzi, izo ngofero nizo baba baje. Niyo nkurikije uruhu rwawe, mbona ko wakuze wisiga ikimuri, urumva ugenda uryama gutyo. Washaka umugore wacu ukamuha iki toma? Buriya mwe mwisigaga ikimuri, twe twamara gukaraba Ukanywa shaka. Ko twisigaga isabunera. Reka nso, reka nso, ariko buriya uranakoze. Ahazaza erega ntabwo turihe. Ntabwo twapfa, mfite imbaraga, ubwonko ndatekereza neza. Halo. Halo. Reka reka, i Kigali hararyoshye, i Kigali hararyoshye, Kigali ni neza, Kigali ni neza. Ubundi rero umva. Nsangire n'imbwa zitangiye kunsiga imbaraga. Ubundi uyu nguyu mu cyaro unagira iki? Nereka icupa ryawe, nereka icupa ryawe. Twarabaye, turabana, ndakura. Ubwo barakura. Cyangwa se Iraho nanjye ndashaka kududugura ufite kuzaduduguza bamwe. Have mercy upon us. Ugura agapari ugura ukagira sha. Rero mwana dusohora buri muntu. Tora ntabimanuka amashusho cyangwa umwe aho rero zagurani. Badusohoreye uyu muntu. What problem? Mercy. Are you sure, Emmanuel? Have mercy upon us. What problem? Hold up. Have mercy upon us.